Ubizi ndacyari mushyashya hano muri Amerika. Wetin be this? Wetin be this? Ariko ka kajwi ko kaba afite furi bw'Abanyarwanda, aba afite furi. I want problems always. Uku nguku umuntu yaba rero ubu ngubu nageze mu iduka, Mana yanjye we! Uyu ngubu banyizeye banshyira muri iduka. Ubu ngubu ibintu byose ndabirya mbihe nyina. Ah, ndabirya mbihe nyina. Aka kaduka ka mukuru wanjye se ubundi ko kahombye ubundi? Jesus, Jesus, Jesus. Dore buri bara hejuru, si urabona hariya hejuru ari ziriya televiziyo zirabaho, ziracyabaho. Mu ndebe ziriya televiziyo ziracyabaho. I don't want peace. Ziriya nziza. I want problems always. Biromba. Ubwo umunsi umwe nzaba nagiye muri Canada, ubwo hari ingegera zirirwa ziri kuntera comment: "Mbese yagiye muri Canada gute? Mbese ngo yagiyeyo gute? Byagenze gute?" Izi ngegera sinzi ikintu zabaye, ziba zifitiye abantu umushiha. Ubwo si uko ndi kuvunika sha, ndi kuruha, ntabwo muri kubibona? Umuntu akaza yiriwe akora ikiyede, maze ukumva umuntu aramubwiye. I want problems always. Yewe mwa Banyarwanda mwewe, wangurira we, wangurira. I want problems always. Cyangwa se umuntu akigira ku kosi akamara umwaka wose sha, umwaka wose ari mu gisirikari, atazi ibyago ari guhurira nabyo cyangwa se ibibazo ari guhurira nabyo. Yaba ngo: "Ese ko twiganye, wangurire, wangurire icupa." Ubu mubonyemo Bralirwa se? Cyangwa se ukumva umuntu yirirwa sha acupa rwose, ukumva nk'umukobwa arajya akaguteta ngo: "Chéri," ngo, "ko uvuye mu kazi ntago wajyana ngo gutembera?" Umva, iyo kajya imaka, kajya imaka n'amaguru, uri kuvuga kujyana gutembera se, aho abandi bavunikira, we nta maboko n'amaguru ufite sha, ko byigize gusa. Nimukure amaboko mu mufuka mukore. Ndavuga no ku basore bakura, abasore bakura, mujye mujya gukora mwangegeramo, n'abakobwa babandi birirwa bafite za nyashi bazibirata ku mbuga nkoranyambaga, ntabwo bazigera bakora, ngo bo bashaka kuzajya barya iby'abasore gusa. Abo ngabo bose mwese turabaha ba nyoko. No. Nzajya mbaho ukuri, amazina nicyo nibagiwe.